Nyaruguru ku isoko nyakuri ya Nili. Imigezi myinshi mu misozi myiza nibyo bitatse Nyaruguru. Akanyaru, Mwogo, Akavuguto, Agatobwe, Giswi, Migendo n'iyindi n'imigezi itambagira Nyaruguru igasoza ibaye Nili. Ubwiza kamere abatuye Nyaruguru bahize ko bubi isoko y'ibyiza aho kuba igihombo kubwo gutwara ubutaka bwera ikabwerekeza imahanga binyuze mu isuri. Kugira aya mazi y'iyi migezi urubogobogo n'inzira ndende ariko ishoboka byose binyuze mu bushake bw'abaturage, ubuyobozi bwiza ndetse n'abafatanyabikorwa banyuranye bisabye guhuza imbaraga gusa. Akarere ka Nyaruguru kiyemeje kurwanya isuri kandi uyu munsi intambwe imaze guterwa irashimishije kuko imibare yivugira. Haciyimirwa Nyasuri kuri hegitari 4,415 mu mirenge yose y'akarere ka Nyaruguru. Ibi byakozwe n'abaturage ubwabo mu mirima yabo aho buri wese yabigize intego agamije gufata amazi y'imvura ngo adatware ubutaka ahubwo ayifashishe mu kuvomera imyaka mu gihe bikenewe. Ku nkengero z'imirima hateye ibiti bivangwa n'imyaka ngo bifate ubutaka ariko kandi bizanavemo imishingiriro ku bishyimbo n'ifumbire y'imborera. Ibi indashyirwa za Nyaruguru ntizibibwirizwa kuko zimaze kumenya ibyiza byabyo. Ibiti bivangwa n'imyaka byamaze kuba umuco. Uyu munsi ni ukugira ibiti byibura bitatu by'imbuto mu muryango nabyo byaratewe ngo imbuto ziboneke mu karere ka Nyaruguru kandi intego igerwaho. Mu kugera kuri ibi byose mu karere ka Nyaruguru hifashishijwe ubukangurambaga bukomeye kandi bugera kuri bose maze buri wese ahagurukana n'ingoga agamije kurwanya isuri byose bigerwaho. Ibyiciro byihariwe biturwa n'abaturage byafashe ya mbere maze bigira uruhare rutaziguye mu kurandura isuri. Aha ndavuga abajyanama b'ubuhinzi, inama y'igihugu y'abagore, iy'urubyiruko n'abandi bakorera bushake banyuranye begereye abaturage. Imiganda inyuranye yarifashishijwe kandi igaragaza ubudasa muri ibi bikorwa byo kurwanya isuri. Mu bundi bukangurambaga bwakoreshwe n'akarere ka Nyaruguru kugira ngo isuri ikomeze guhashywa ndetse n'ubu bukaba bugikoreshwa n'amarushanwa yo kurwanya isuri. Aya marushanwa yatangiye mu kwezi kwa munani akazagira mu kwezi kwa cumi. Azasika akarere ka Nyaruguru kageze ku rundi rwego mu rwego rwo kurwanya isuri mu mirima yabo ariko kandi bakanabishimirwa. Ubu bufatanye burakomeje, intego ni ukubungabunga ubutaka bwacu binyuze mu kurwanya isuri. Nubwo intambwe imaze guterwa ari nziza, haracyari urugendo kugira ngo isuri ihashywe mu karere ka Nyaruguru. Ni uruhare rwa buri wese kugira ngo ibi bigerweho. Byose umuturage ari ku isonga kugira ngo bigerweho. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwiteguye gukora ibishoboka byose kugira ngo ibigerweho. Ariko kandi namwe bafatanyabikorwa, uyu mwanya ni uwanyu kugira ngo mugire uruhare rufatika mu guhangana n'isuri mu karere ka Nyaruguru. Ushobora kugira uruhare utanga ibiti bivangwa n'imyaka kugira ngo biterwe ku mirwanya suri yahanzwe mu karere ka Nyaruguru ariko kandi n'uyu munsi gihangwa. Ushobora kugira uruhare kandi mu guca imirwanya suri binyuze mu bufatanye butaziguye isuri tukayihashya uca imirwanya suri. Ushobora kandi no gutanga ibiti bivangwa n'imyaka ariko ukanagira n'uruhare mu bukangurambaga ubwo ari bwo bwose bushishikariza abagenerwabikorwa bawe kugira ngo barwanye isuri aho batuye. Uyu mwaka mu mihigo hazakorwa amaterasi yikora kuri hegitari zisaga 16,000 ndetse n'amaterasi y'ininganire mu mirenge inyuranye y'akarere ka Nyaruguru. Izi nazo ni ingamba zizafasha mu guhangana n'isuri byose abaturage bakabigiramo uruhare rutaziguye. Ibigezweho birashimishije, imbaraga n'ubushake birahari kandi bizafasha kugera ku ntego. Indashyirwa za Nyaruguru, igicumbi cy'impinduka nziza.